Hello? Shiri, ako shiri. Uriye ko ndi kona na afunze. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yes, so. I'm going to go to the house. Amakuru yaje ntabwo yase ko joye guteye nda ntabwo bizi ibyo ngibyo. Ngaho mbwiye mashine yange computer ihe. Bese nuko nenje gusaba imbabazi. Gusaba imbabazi? Hanyuma mashine computer yange ihe ukuye mu biro. Imbabazi nuko uri ntabwo nzabyonge. Ibintu nakoze nanye ndimo ndabyicuza. Urabyicuza? Nuko uri ndimo ndabyicuza. Hanyuma urangije butike y'abana yari tunze bari abantu bagenda urayigurisha, uragiye, urabigurishije byose, computer yange irayijyanye. Tugizanye ukuri. Nukuri nanje gusaba imbabazi kandi ibintu byawe byose nzabigarura. Tekereza nawe ugafata abana bato yakuriya butike yari batunze ukayigurisha. Ibyo nabyo urabizi. Ubu basandeneza aho bari. Aho rero. Sema dakonde kubona rukankana n'ibikapu byakunaniye. Ugiye hehe? Ndikundorere wa mugore. Umugabo wamaze iminsi antesha umutwe ngo yarakubuze. None nawe ukuriye ibikapu ngo uje ahangaha ubasicara. I'm going to go to the house. Naje kugenda ubuzima nahuye nabwo nyuma yaho ndabana ibi ntago ari ibintu n'ubundi ngomba kuza nka kugisha inama ukagira ukuntu ngenza mu bundi urabizi uko mu bisanzwe ari aho ngire nawe ese uyu mugore n'ubundi ko azabimenya kandi akaba ari n'inshuti yanjye reka mubwire ko tsera ari umwana wanjye I'm going to go to the house. Ukaza nguzaniye n'impano kandi ari nizafeke feke
impano sha. Nanjye nyine narimvuye ku kazi namwe duhuye mugiye kuri butike iyo mbasange iwanyu bimese amakuru y'ubu ahubwo mimi sha mimi nyine twabusize mu rugo nyine ariko ntabwo ameze neza wandarwaye mimi yarwaye boss ntawageze iwanyu boss boss ntabwo yageze agera mu rugo ntawageze iwanyu nari nkozaniye impano nyine wowe uziko ngukunda iyi mpano yese niyo mpano wari unzaniye akira ahubwo Urayanze. Ni nyine nta wanga impano kampe kuyifata nyine. Nakubaza impamvu wambaye izo nkweto ngo ni ku kazi. Uransobanurira neza. Sibyo? Ugomba kumbwira impamvu wambeshye. Oya, kubera iki? Naryaje rukambwira ngo ndyamane nawe. Niyo kwizera uzi ko nta n'ababyeyi ngira. Kuki wampa mu gihe? Ugomba kunsobanurira. Kubera iki wambeshye? Saranye na mugabo wawe rutameze. Ngo iki? Gucyo bimeze. Kandi mbabari rubyakiye. Niko. Muri fata makagwana nta nisoni mugatiri nzu yose abantu mangana gutyo muzubwenge mu kifata makagwana nta nisoni mufite. Ngo byagenze bite? Papa Bio ngereka ngusobanure neza uko byagenze. Nge nawe ke tsobanura atanakubeshe. Ngo uko byagenze. Miro. Ariko mfite na telefone itikoraho yagenda gifashe gutya telefone none rutse mfite ka gatushe ka kaza ka motorola oya icyo gihe sikubura ko nari nkika se ariko ubu mfite telefone ariko nzakubwira ka telefone tujye tuvugana
Sibyo se? Je yo ndi kuvugana nawe mba numva nishimye nkazagusohokana ku mazi nkakugurira gasheke nkakugurira indege ku mazi ibyo byose mbese n'utuvoka indege nyine indege nzakugurira nimwe baguruka amarega indege je ntacyo ntaguha ntacyo nge naranakwikondiye rega Ego. Nibyo penje nibyo nakubwira. Anyikundiye. Shana hubundi rero ntanakubeshye namusize ku kazi nuko nayenziko nkwisurire ariko nayenziko ranyakira nabi ariko nabonye wanyakiye neza ariko ku kazi baba bankeneye ari benshi kanigendere serivisi zanjye niyo ibikenewe kanigendere ubwo tuzabivugana neza Fatama Carbana, you do not have a window of his school. Sit to the former of Pomeraria. When we take it in your foot. Carbuco, start. I'm a Korean. I'm a Christian Gokunako. I'm a Korean. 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 I'm a Nurse Karine yaduhamagara atura kuri telefone. Ubwo kandi yarantumye ahantu yagiye yabuye n'ikibazo telefone barayifatira. None akaba ari kubura amafaranga make mubaye muyafite mwayamama yamushyira. Harya muri 3000? Yes. 3000 gusa. Reka nze. 3000. Ntabwo yamushyira. Akiranya ko si bitatu akira no ngaba yamushyiriye mu birangizo ngo yamushyiriye kayamushyiri Sandra ubu koko ni ibi byawe byo ngarese ntabwo uri kubireba uze umbwira ngo mama wawe ararwaye mfata amafaranga yanjye ngurisha ibyanjye kugira ngo ukunde unezerwe wishime nyaguhereze nurangiza ungurere ibi umbeshye ngo urankunda kandi umbeshya ubizi neza ko umbeshye warangije guturagurika se umva nkubwire ngoresa umva nkubwire ibyinjije imana yarabigabye uri kunyumva neza kandi ibyo muribwa yancishijemo nagira ngo narabwibagiwe ndakeka yuko naje mwari inshuti kandi ihene mbi nawe zirikaho inziza uri kunyumva ndakeka ko nabari kuzamura n'ibyo jo yawe noneho warihoreraga kuri jo Ibintu nkoreye uzabyicuza ibintu nkoreye nkagurisha ibyanjye bizakugaruka iyo daimoni kurimo ibyo shaka kugukora ntabwo bizashoboka kandi ibintu wadukoreye bizakugaruka iyo daimoni kurimo uzabyicuza ashirikana nawe bateka mutwe wawe naba baza bansariraho batazi ibyo barimo abaza bansariraho ako sheri giye guteza ririnye wanu bihoreje sibyo kandi urakare ngo ufate amata tugende njye kuzana ufunguzo rwanjye nabibagiwe sha sinzi kabisa ibi byose ni ingaruka za Murekatete none ndebera nari nifite ndayatanze ya mugore aha saza nkorera aha somere gato ni ibiki byagenze gute Fabien rwose yinjiye kugusaba imbabazi ngo yinjiye kugusaba